umvira itangazo Yesu ari gutangaza, iby'amatwi yawe atigeze kumva, iby'amaso yawe atabonye, ndetse by'ubwenge bwawe butari bwarizeye, nibyo bigiye kuba hano mu gihugu cyacu cy'u Burundi. Ngira ngo umaze iminsi wumva ubuhanuzi butambuka hano ku Mbabazi TV 3 ndetse n'ahandi hatandukanye. Ntabwo ari jye gusa, ahubwo hari n'abandi babihanuye jye ntaranavuka, ariko n'ubu buhanuzi buracyahanurwa. Bimwe watinye kumva, bimwe wanze kwizera, ibyo wanze kwemera, ubu ngubu buno nibyo bigiye kuba. Abantu ntimwigeze mwumva ko CNDD-FDD iri shyaka ryatembagara cyangwa se uyu mugambwe wahirima. Ubu nibyo amatwi yawe agiye kumva. Ntabwo wigeze wumva Evariste Ndayishimiye igihugu cyose cyacitse umugongo muri bamwe ko birangiye cyangwa ko byamaze guhera. Ubu tuvugana nibyo amatwi yawe agiye kumva. Hari igihe rero ushobora kubyumvisha ugutwi kumwe cyangwa ukabyumva ngo biracaha bisohokera. Oya, ni ubutumwa dutangaza. Ndi seriye, nta wantumye, nta n'umuntu n'uyu n'umwe, ariko nkubwiye ngo itegure. Ahubwo yenda naranabandanya, marayika yambwiye ngo agiye gutanga akazi abantu biyandikishe kuri uru rubuga rukurikira: Izera Umwami Yesu n'Imana Data n'Umwuka Wera. Twebwe rero tuvuga ururimi rw'ikinyabutayu, iby'umwuka byumvwa nabi mwemwe. Dawidi yatangiye kwangaja, Dawidi yatangiye gutanga akazi. Dawidi yatangiye gutanga akazi. Mwami Dawidi yatangiye gutanga akazi. Aho uherereye mu ikambi, aho uherereye muri Bururi cyangwa muri Mwaro, Karusi cyangwa Matana, Ngozi, Muyinga, Gitega na Cibitoki, Bubanza, Kayanza, Ngozi, Kirundo n'ahandi ntavuze, za Rumonge, Bujumbura rirara. Iyandikishe, marayika atangiye gutanga akazi. Wari ufite ubwenge bwo kuzashinga uruganda, mu izina rya Yesu Kristo umva ubutumwa bwiza. Tuzaba kuri ya ngoma, tuzaba kuri ya ngoma, imibabaro nishirama. Tuzaba kuri ya ngoma, tuzaba kuri iyi ngoma, tuzaba kuri iyi ngoma, imibabaro nishirama. Tuzaba kuri ya ngoma. Twara diplome yawe, twara rwa rukundo. Aya masengesho mwasenze Imana irayashubije. Ibi bintu mwumvise duhanura, ibi bintu mwumvise mu ndirimbo, ibindi mwarose mu nzozi, ibindi abaraguza inzuzi n'inzuzi bagiye batera bakababwira ngo igihugu kizaka, gibe gicaniye ku manywa kinacaniye mu ijoro. Ibi nibyo bigiye gusohora, kandi ibyo ngibyo nutwumiza mu matwi yanyu, kandi ibyo nibyo amaso yanyu atari yiziga. Mwabonaga ari iby'abasikora, ari iby'abatekamutwe, ari intumwa zitumwa n'abantu, mwirengagiza ko Yesu ari umugaba w'intumwa nkuru, akaba intumwa nkuru y'ikirenga mu ntumwa zose zabayeho n'iziriho n'izizabaho. Ubutumwa rero yampaye nanjye nk'intumwa ngo nkuzanire, wowe uri Samariya, wowe uri Yudaya, wowe uri ku mpera y'isi. Gatanu n'agasheri kako, tega amatwi icyo Imana ivugana natwe ngo tukubwire. Yesu Kristo nashimwe cyane. Buno kudepoza byatangiye. Wize utarize, Imana ishobora byose yimitse ingoma y'amahoro. Imana ishyizeho ingoma y'amahoro. Buno turatangaza ukwezi, turatangaza umwaka, turatangaza itariki, turatangaza umunsi, turatangaza haleluya, turatangaza se w'Umwami wacu Yesu Kristo, imirimo n'ibitangaza agiye gukora, impuhwe n'urukundo agiye kugaragaza mu bantu biwe. Haleluya. Sinzabata, sinzabahemukira. Inzara iragiye, dayimoni w'inzara aragiye, dayimoni w'inzara aragiye, dayimoni w'amazi azimbye aragiye, arahenebereye, dayimoni w'ubukene bw'amahera aragiye.
reteshezererebo ukuzimu kurahambiriye kuragiye, dayimoni irahambiriye iragiye. Niba udukurikiye ahubwo jya mu mwuka utere haleluya, jya mu mwuka utere haleluya, koko uyu ni umugisha, iyi ni inkuru nziza, ubu ni ubutumwa bwiza ugiye kwakira kandi duhawe n'Imana ngo tuguhe. Haleluya, haleluya, haleluya. Ubu tuvugana marayika ahagurukiye kukugirira neza, ahagurukiye kugirira neza igihugu, ahagurukiye kubaha umugisha. Mungu asifiwe, jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Reka dusenga n'Imana ubu butumwa Yesu abuyobore. Tumva Yesu ari kumpa ibihe byiza cyane, bibe byiza tutongereye, bibe byiza tutanagabanyije, ubundi uhoraho abane natwe. Turagushimiye mwami Yesu, turagushimiye mwana w'intama w'Imana, turagushimiye uri igiti cy'inganzamarumbo kandi uri isambu itarumba. Uduhaye umugisha mu izina rya Yesu Kristo, uduhaye akanwa ko guhanura ndetse uduhaye akanwa ko kwatura, uduhaye amatwi yo kumva icyo wavuga ku bwoko bwawe, ku gihugu cyawe, uduhaye amaso yo kureba imirimo n'ibitangaza ukora. Natwe rero tube mikorofoni, nawe ukora imirimo n'ibitangaza, natwe tube indogobe, hama nawe wikorera umurimo. Niyo mpamvu rero mwami tuguciriye bugufi kugira ngo izina ryawe rishyirwe hejuru kandi ubwami bwawe buze, kandi bya bintu ushima bikorwe mu isi teyeshezererebo nk'uko bikorwa no mu ijuru. Mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, uri Alufa uri Omega. Ndagushimiye ko wibutsa aya maboko, ndagushimiye ko wibutsa izi ntambwe, ndagushimiye ko ukuyeho uru ruzerero, ndagushimiye ko kandi ukoze imirimo n'ibitangaza. Imana ishenye, Imana irimbuye. Ibintu byose mwari mwarishingikirije, ibintu byose byari urufatiro, ifatiro zose zirahirimye. Dayimoni iratsinzwe, shitani iratsinzwe, kuzimu kuraneshejwe, kandi umwanzi ararimbutse, kandi dayimoni irahiye irakongotse. Ubu tuvugana ishobora byose, isumba byose. Haleluya, haleluya. Nagira ngo nkubwire ko ihagurukijwe n'ibi bintu tugiye gutangaza. Yego, Mana yambwiye ngo irirahiye icyubahiro cyayo ntizagiha undi. Yatse ubuyobozi n'ubutegetsi n'uburongozi sendi dedefu dede. Hombo homboka. Dore ukwezi n'itariki. Horaho yambwiye ngo agiye kwimika, agiye kwimika indongozi, mwebwe mwese muzajya mureba murire. Buzajyana n'ibihe byiza no gukira n'amafaranga menshi n'ubwiza, ahubwo nimutaba amaso muzagwishwa n'ibisubizo. Ariko umwanditsi aravuga ngo nimumara kurya mugahaga, ntimuzibagirwe Uwiteka Imana yanyu aho yabakuye mu gihugu cya Egiputa. Ntimuzibagirwe aho Uwiteka Imana yabakuye mu gihugu cya Egiputa. Ngira ngo harimo abantu batumva cyangwa banumva, ariko uyu munsi uraza kumva, kandi uyu munsi ni wumva wumvire, kandi uyu munsi ni wumva wumvire. Imana iraguha umugisha. Nguhaye ikaze wowe tubana muri aya masengesho, nguhaye ikaze wowe twatangiranye aya masengesho mu izina rya Yesu Kristo. Nawe mushya, you welcome katika jina la Yesu Kristo. Turifashisha ubutumwa bwiza uko bwanditswe mu gitabo cya Zaburi, Zaburi y'109 uhere ku murongo waho wa 2. Haravuga ngo kuko banyasamiye akanwa k'umunyabyaha, akanwa k'uburiganya, bambwirishije ururimi rw'ibinyoma, bangotesheje amagambo y'urwango, bandwanyije nta mpamvu, urukundo rwanjye barwitura kuba abanzi, bandwanya ari
ariko njyeweho nitangira gusenga ku neza nabagiriye banyituye inabi, ku rukundo banyituye urwango. Gatandatu, umutwarishe umunyabyaha, umureze ahagarare iburyo bwe, nacibwa urubanza asohoke rumutsinze, gusenga kwe guhwanwe n'icyaha. Ndasubiramo mu izina rya Yesu Kristo umwami n'umucunguzi. Kuko banyasamiye akanwa k'umunyabyaha, akanwa k'uburiganya, bambwirishije ururimi rw'ibinyoma, bangotesheje amagambo y'urwango, bandwanyije nta mpamvu, urukundo rwanjye barwituye kuba abanzi, bandwanya ariko njyeweho nitangira gusenga ku neza nabagiriye banyituye inabi, ku rukundo banyituye urwango. Umutwarishe umunyabyaha, umureze ahagarare iburyo bwe, nacibwa urubanza asohoke rumutsinze, gusenga kwe guhwanwe n'icyaha. Gusenga k'umunyabyaha ni kizira uhoraho yanga urunuka. Ngira ngo nukenera ubu butumwa bwiza urabusanga mu gitabo cya Zaburi 109:2, ukomerezeho no kugera hepfo, ukomeze. Iyi shapitire ni nziza cyane. Yesu Kristo nahabwe icyubahiro. Ndagaruka kuri ubu butumwa bwiza Imana yampaye muri aya masengesho ukwezi tukugezemo hagati. Mu izina Yesu Kristo duhaye Imana icyubahiro. Haleluya. Ese uri muri bamwe? Ese uri umwe wizeye gutsinda, kunesha k'umwami wacu Yesu Kristo? Ngira ngo iri ni ijambo dusomye. Umwuka w'uburiganya uzerera mu isi, umwuka w'uburiganya uhora uzenguruka, wasanga uyu mwuka w'uburiganya warabaye ku buzima bwawe. Umwuka w'uburiganya tuwubona kwa Adamu na Eva, hagaragara umwuka w'uburiganya. Tubona umwuka w'uburiganya, Yakobo ariganya Esawu umugisha, umwuka w'uburiganya. Tubona uyu mwuka w'uburiganya, ishyari niryo ribyara uyu mwuka. Imana idutabare. Turabona undi mwuka hano bavuzemo umwuka w'urwango, umwuka w'ibinyoma. Turabona undi mwuka w'ikinyoma. Hari umwuka w'ikinyoma nawe utangira vamedi, uyu mwuka w'ikinyoma ukazageza apremidi. Uyu mwuka w'ikinyoma, uyu usa n'ufite ijambo, umwuka w'ikinyoma usa n'uwahawe intebe, umwuka w'ikinyoma udatinya no kwinjirira mu basenga cyangwa mu babwiriza, umwuka w'ikinyoma utaratinyaga no mu rusengero. Uyu mwuka w'ikinyoma uri kuzerera, umwuka w'ikinyoma uri kwirukanka. Umwuka w'ikinyoma ni umwuka ugaragara ko ari uw'abadayimoni, kandi nabo turaza gusanga uyu mwuka w'ikinyoma wagaragaye kwa Ananiya na Safira. Turabona umwuka w'ikinyoma wagaragaye kwa Gihazi. Turabona umwuka w'ikinyoma Shitani akoresha ikinyoma. Noneho rero hano tubonyemo abantu batatu. Turabonamo umuntu umwe uri gukorera Shitani akoresheje umwuka w'uburiganya n'umwuka w'ikinyoma. Turabonamo undi muntu uri kurengana, ubwo ni uwa kabiri, ari we mukristo. Turabona uyu muntu w'umukristo cyangwa se w'umukizwa arimo arenganwa. Turabonamo n'undi muntu wa gatatu, ariyo muntu watanze ikirego ku Mana. Haleluya. Ariyo muntu wahagaze imbere y'Imana ari kurekarama. Uyu yari Dawidi. Uyu ni umwami Dawidi mu butumwa bwiza bwa Dawidi, cyangwa se mu gitabo cya Zaburi, cyangwa se sinzi uko nabyita, ariko muri iki gitabo cyanditswe n'umukozi w'Imana w'umuhanga, we yagaragaje iyi myuka uko ari itatu. Habonekamo rero umwuka umwe w'umukristo n'indi myuka iri kurwanya uyu mukristo, ndetse ishorewe cyangwa ihagarikiwe na Shitani. Hano rero dushobora kuba tubana ku Mbabazi TV 3, ukaba warakanze subscribe, ndetse ukampa like ya buri munsi uko ikiganiro kigiyeho, ndetse kikaba cyakuryohera ukakireba ukihangana, ukanagishimira Imana, ukanagishayaringa, ndetse nanjye ukanambwira ngo felicitation. Haleluya. Intego y'ubutumwa
bwiza ni iyihe? Intego yo kuba nicaye aha ni iyihe? Intego yo gufata uyu mwanya ni iyihe? Objectif bizagarukira he? Bivuye he? Biri kujya he? Nababwiye ko ni Imbabazi TV gatatu, ni channel yivuga butumwa bwiza bwamamaza ubwami bw'Imana. Mungu asifiwe sana. Niyo mpamvu rero buno ngiye gutangaza ibintu bikomeye, ngiye kuvuga ubuhanuzi muri aya masengesho, ngiye kuvuga ibyenda kuba n'ibizaba, ngiye guhesha umugisha kandi umwanya mwiza, ngiye gutangaza ijwi n'ijambo biva muri Kristo Yesu muri mwebwe. Ndagira ngo nawe uhagarare iburyo turekarama ikibazo cyawe. Noneho uregwa ni uri buhagarare ibumoso. Uregwa ari muri kote ya shitani, ariko we wareze ukavuga ngo kuneza nabagiriye, ku rukundo naberetse banyituye urwango, kuneza nabagiriye bandwanyije nta mpamvu. Urumva Dawidi yahagaze imbere y'Imana aravuga ngo abampagurukiye bari kundwanya, ariko abwira Imana yishyira urubanza aravuga ngo wa Mana we, nusanga ngewe Dawidi aba bantu bari kumpiga, aba bantu bari kundwanya, aba bantu bari kungenza, ugasanga narabagiriye nabi, ukimbaze. Dawidi cyambere yari abagiriye neza. Icya kabiri Dawidi yarekaramaga, yaravuga ngo aba bantu Mana ishobora byose, cyangwa se Rurema, cyangwa Data, nawe nk'uko usenga, nusa aravuga ngo aba bantu kuneza nabagiriye banyituye inabi, ku rukundo naberetse banyituye urwango, akanwa k'uburiganya bwabo karanyasamiye, akanwa k'urwango rwabo nako karanyasamiye, bandwanyije nta mpamvu. Ngiki kirego Dawidi yari yatanze. Ibyo ari byo byose nawe niba uri hejuru y'imyaka, ufite ubukure naka, ufite nawe urubanza mu izina rya Yesu Kristo. Hano turakira abantu babiri. Ushobora kuza hano wihana ko wari mubi, ariko ushobora no kuza hano tuguhesha umugisha kuri mwiza, ugomba no kwakira umugisha w'Imana. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Haleluya. Ndagira ngo ntangaze hano ku Mbabazi TV gatatu mu masengesho turimo mu izina ry'Iyampamagaye. Haleluya. Haleluya. Umwami Imana isumba ishobora byose, Mungu asifiwe sana. Uwo twizeye utazadukoza isoni, ntabwo turi busohoke dutsinzwe n'urubanza, turasohoka dutsinze mu izina rya Yesu Kristo. Uyu mwuka w'uburiganya abantu bakogotesheje, umwuka w'urwango abantu bari kuguhigisha, umwuka w'ishyara abantu bari kukugenzaho, akanwa kwasamiye k'uburiganya, akanwa k'ikinyoma n'uburiganya abantu bari kuguhigisha, mu izina rya Yesu Kristo tunavunja nguvu za giza onodi Jezi hewa mbaya kwa jina Yesu Kristo. Ntabwo imitima yacu, ibyiringiro dufite, umurongo dufite, ntabwo turabo gukorwa n'isoni. Haleluya. Ntabwo turabo gukorwa n'isoni. Niba umutima wanjye utacira urubanza imbere y'Imana, turatinyuka tukavuga, kandi tukavuga dushize amanga, kandi tukemanga ko Kristo ari umwami n'umukiza w'ubugingo n'umubiri byacu. Amen. Muri aya mezi atatu mu izina rya Yesu Kristo turareretse. Reka kusamaza hari icyo nirerekeye, reka kusamaza hari icyo nirerekeye. Muri aya amezi atatu ndimo ndasenga, ndimo ndahanurira amaboko yabo, tepokeshezerere, ndimo ndahanurira intambwe zabo. Ntabwo uzahanurira i Yudaya gusa, ntabwo uzaguma gutura i Samariya gusa, ntabwo uri ku mpera z'isi gusa. Twebwe abizeye Imana, twebwe abiringiye Uwiteka, twebwe abemera Imana, ndagira ngo nkutangarize ko turinda kumirwa, kandi kwa Yesu dufite ubutware n'ubushobozi iyo twizeye ijambo rye nk'uko yarutubwiye. Iyi myuka yose ndagira ngo tuyikandagire mu izina rya Yesu Kristo wahaye ubushobozi abigishwa bwo guhonyora inzoka na sikoropiyo. Ndagira ngo tubukandagire mu izina rya Yesu Kristo, kandi mu kwizera no mu gusenga. Ndahamya neza ntashidikanya ko imyuka mibi isenyuka, ko izi mbaraga mbi zitsindwa. Icyambere, gusobanukirwa ko hari umwuka ukuriho w'uburiganya. Yenda wowe uri umuriganya, gusobanukirwa. Yakobo yaravuze ngo mu mugisha wose Mana wampa, ubanze unkureho unkize. Yakobo bisobanura uburiganya. Ngo Imana iramuderevira yitwa Isiraheli.
akanwa ko kubeshya Ananiya na Safira barakazize. Niba uri umukirisitu uri muri uyu murongo kugira ngo tugendane mu murongo mutagatifu w'Imana, hagarika iki cyaha mu izina rya Yesu Kristo. Ariko niba wemera Imana ukaba wubaha Imana, umva ngo utangarize rino jambo mu izina rya Yesu Kristo, aba bose barasohoka batsinzwe n'urubanza. Ijambo rijyanye n'irura risanga mu byakozwe n'intumwa. Hari ahantu Bibiliya ivuga Yuda agambanira Yesu, ikimenyetso yakoresheje yarasomanye yakoresheje ikimenyetso cyo gusoma. Yesu Kristo ashimwe cyane. Abahanga mu bagendanye na Yesu, abahanga mu babanye na Kristo, bagiye bagaragaza muri documentaire z'ibitabo ko Yakobo yasaga na Yesu. Ntabwo abanzi ba Yesu, kote opposition ya Yesu, abatarasangiraga na Yesu, batabanaga na Yesu, batagerandanaga na Yesu, ntibari bazi Yesu Kristo mu maso he, mu ruhanga rwe, ntibari bazi Yesu nyakuri uwariwe. Kugira ngo bamumenye rero, Yuda niwe wababwiye ngo ngewe ndamuzi kumutandukanya, gutandukanya Yakobo na Yesu, nzi kubitandukanya, ni mumpa amafaranga ndaza uwo nza gusoma niwe muza kumenya ko ari we witwa Yesu. Na Yesu abicamo imigani ishuri irenze imwe avuga ngo uza kusoma, kuko bose bari bashashe hasi bamenye umuceri. Reka mbivuga uko bose bavugira rimwe bati ese ninjye, undi ati ninjye, undi ati ninjye. Bituma rero bose bavuga bati ikintu twese dushyize imbere. Haleluya. Mwami Yesu ninde uri kukugambanira? Hano mu isi hateye umwuka wo kubeshya. Hano mu isi hari umwuka w'uburiganya. Hano mu isi hari akanwa kakwasamira ngo kakwice. Hari akanwa kari kwasama ngo kakumire bunguri. Hari akanwa gahora kasamye k'abadayimoni. Ukuzimu kurasamye ngo gucoshomera ubugingo n'umubiri. Ukuzimu kurasamye ngo gucoshomera ubuzima bwawe. Ukuzimu kurasamye ngo indwara ikwice. Uku kuzimu kwafungutse kugafungura amarembo kugira ngo shitani aronke inzira yakiciramo abagomba kwica. Mu izina rya Yesu Kristo mpagurutse kukubwiriza ubutumwa bwiza, mpagurutse kuguhanurira mu butumwa bwiza. Onodije ntabwo Imana yakuremeye gupfa. Uri urusengero rw'Imana, uri inzu y'Imana. Urupfu rukuveho mu izina rya Yesu Kristo. Ihungura urupfu, kuraho urupfu ku buzima bwawe. Uri umuragwa w'amahoro, uri umuragwa w'ibyiza, uri umuragwa w'isezerano. Piyeshezererererebo uravebe bayukamene kuwa zomene ya zopaya. Imana ishobora byose ntabwo izagukoza isoni. Imana ishobora byose muzagendana amanywa na nijoro. Imana ishobora byose ntabwo izibagirwa. Iyi Mana twizeye, iyi Mana twiringiye ntabwo izadukoza isoni, kubera ko ntabwo izaduta. Ariko aka kanwa kakwasamiye k'uburiganya, ariko aka kanwa k'ikinyoma kaguhiga, ariko iri shyari riri kukugenza, ariko uru rwango bakugotesheje, ariko uru rukundo waberetse bo bakakwitura urwango, iyi neza wabagiriye bo bakahagurukira kukurwanya. Nagira ngo nkubwire ngo komera. Komera ni Imana ivuga ngo komera mu izina rya Yesu Kristo. Ntabwo uri bukomere ku bwa Marte, ahubwo urakomera ku bw'Imana. Ndagira ngo ntangaze ishobora byose, isumba byose, ntabwo iri bwemere kukogwa n'isoni. Ntabwo iri bwemere ko uterera, ntabwo iri bwemere ko umwanza kwishima hejuru. Hoya, hoya. Akanwa k'uburiganya wariganyijwe umugisha kenshi. Mwuka w'uburiganya uzerera mu isi. Mwuka w'uburiganya wabaye kwa Yakobo n'ubu uracyabaho. Wariganyijwe byinshi, kandi urwango rwo kugezaho ishuri irenze imwe. Kandi umwuka wo kubeshya wahuye nawo ishuri irenze imwe. Abakobwa babeshya abahungu bikitwa ibisanzwe, abahungu bakabeshya abakobwa bikitwa ibisanzwe, abanyepolitike bakabeshya bikitwa ibisanzwe, umuntu akabeshya undi akabyita ibisanzwe. Umva ijambo nkuzaniye, umva ubutumwa Imana impaye, umva umwanya Imana imbwiye ngo fata uyu mwanya ubwira abantu. Umva aka kanya tugiye gusangira ubutumwa bwiza. Umva uyu mwanya ngiye gufata nk'umushumba, profete, ndetse nk'umuvugabutumwa mu izina ry'iyampamagaye. Uhagarara iburyo bw'Imana, umvikanisha ikibazo cyawe. Uyu mwaka turimo, aya mezi 3 turimo, muri aya masengesho, Imana yarambwiye ngo aya masengesho yo kwizera, uwizera anezeza Imana.
ariko umuntu utizera ntahimbara Imana, ariko uwizera azabona amasezerano. Kandi kwizera nk'akabuto ka senabo ngo umusozi utabwa mu nyanja, kandi kwizera gutuma indwara iva mu muntu, kandi kwizera kwahesha igihugu amahoro, kwahesha igihugu umugisha. Ese urizeye? Ese urashaka kwizera? Ese wizeye umwami n'umukiza wacu Yesu Kristo? Mu izina rya Yesu Kristo nagira ngo wizere. Kandi cyesubizaho Yesu ari cyane n'ukwibuka urukundo rwe, nishimiye ko Yesu ankunda, arankunda, arankunda, nishimiye ko Yesu ankunda nubwo ntakwiriye. Murebe urukundo rukomeye cyane twahawe n'Imana ihoraho, twahinduwe abana b'Imana ihoraho, dukwiye kubana amahoro. Tuzanezerwa cyane mu ijuru, tuzaririmbana n'abera, tuzambikwa ikuzo muri urwo rukundo, n'amarira azaba mu ijuru. Tuzanezerwa cyane mu ijuru, tuzaririmbana n'abera, tuzambikwa ikuzo muri urwo rukundo, n'amarira azaba mu ijuru. Ushonje rirawuhaza, riruhurushye, ushonje rirawuhaza, riruhurushye. Aba Yesu bishimira izina rye ryiza, ribamara imibabaro, rikabatinyura, ribamara imibabaro, rikabatinyura. Umutima ukomeretse niryo riwukiza, ushonje rirawuhaza, riruhurushye. Niryo ngabo yanjye nziza ihora inkingira, urutare nubakaho n'inzu yanjye itagwa, n'urutare nubakaho n'inzu yanjye itagwa. Uri umutambyi nemera, umwami untegeka, n'umungeri ujyandagira, n'inshuti nizera, n'umungeri ujyandagira, n'inshuti nizera. Ndagushimiye mwami Yesu, uri Arufa, uri Omega. Mu izina rya Yesu Kristo twafashe umwanya w'amezi 3 kukwizera no kukwiringira. Imitima yacu iri imbere yawe, ubwenge bwacu buri imbere yawe, umwanya wacu uri imbere yawe, n'ubu ngubu kandi turacyakomeje kuba imbere yawe. Ndagushimiye mwene data uteze ugutwi, ijwi rirangurura ryumvikana rivuga ko mu isezerano rya kera uko wari uri no mu isezerano rishyashya ni kuri. Uko wagendanye na Aburahamu ni kuri kugendana nanjye n'uyu mwene data uri kumva ubu butumwa bwiza. Uko wagendanye n'intumwa n'abigishwa niko wagendanye n'intwari aribo ba Musa, ba Eliya, ba Elisa. Mwami Yesu ntuhinduka, data ntuhinduka, umwuka w'Imana ahoraho iteka ryose ibihe byose. Gutangira no gusoza uhesha ishimwe n'icyubahiro. Amen. Nishimiye ko data wa twese yandikishije iby'urukundo rwe mu by'Imana yavuze byose, nta kiruta iki ko Yesu ankunda. Nishimiye ko Yesu ankunda, arankunda, arankunda. Nishimiye ko Yesu ankunda nubwo ntakwiriye.